Bukeye bwaho. Ugiye? Ni ahantu mfite gahunda, Leya. Ahantu ufite gahunda, Kiri? Yes. Ubu rwose nari nzi ko uyu mugoroba ari uwanjye nawe, nta kirogoya. None aho hantu ugiye haraturogoye pe. Ahubwo se waje nkakugeza iwawe, ko ariyo nzira ndi bunyuremo? Utangiye no kunyuhura, Kiri. None se uragira ngo ngusige aha ngaha kandi ntazi isaha ndi butahire, Leya? Ihi, ugiye se, Kiri? Nakubwiye ko hari ahantu mfite gahunda, Leya. Basi se waretse aho hantu tukahajyana koko? Ngo? Hi, tukajyana aho ugiye kugira ngo tube turi kumwe sha, ubundi ukantahana ukangeza iwanjye, ukabona gutaha iwawe. None se urumva twajyana muri gahunda yateguwe utarimo? Gahunda ugiyemo tutajyanamo se ubwo ni gahunda nyabaki koko, Kiri? Menya ko hari gahunda ngiyemo utatumiwemo, Leya. Ndabimenya, ugiye gusura Nyesi, Kiri. Uti? Nta handi ugiye yewe, ugiye gusura Nyesi. Nk'ubwo Nyesi umuzanye muto aho ngaho? Guceceka si ubucucu, Kirisi we. Sinkumva neza ariko. Kuba naracecetse si uko nyobewe ibyawe na Nyesi, Kiri. Sinyobewe ko mwakomeje gukururana, akagusura ukamusura. Cyokora ndumiwe, noneho mbuze icyo mvuga. Wavuze se? Ubu rero uzi ko ntazi ko ari we wari umurwaje ubwo yari mu bitaro? Uti? Sha, buri kanya ntiwanyarukaga ukajya aho arwariye? Wari ukijya mu kiruhuko se ahubwo cya saa sita? Ntiyaryaga ari uko umugaburiye? Siho wagoroberezaga, sha? None se wabikubwiye ubimubajije? Yaraje arabikubwira gusa, cyangwa yakubwiye ko bitwaye iki? Ni uko wagombaga kunsubiza se ubwo? Ndumva ibyo nta mwanya mbifitiye, Leya. Urataha nguhe lifuti, cyangwa nigendere uraza gushaka utaha?